Aha ni mu karere ka Nyanza mu murenge wa Kigoma, ni mu kagari ka Butansinda, mu rukerera rwa mu gitondo ahagana saa moya za mu gitondo. Umunyamakuru BTN TV yerekeje mu mudugudu wa Kanyange, ahumvikanye inkuru itari nziza. Ni inkuru y'incamugongo y'umusaza urugeze mu kigero cy'imyaka 75 wimanitse mu gisenge cy'inzu maze akishyira mu kagozi akiyahura, bikarangira hasize ubuzima. Intandaro yo kugira ngo uyu musaza yiyahure, yagurishije ibiti ndetse n'amategura byari ku nzu ye, maze ngo akajya kunywera mu gasantere ka Butansinda. Indaya ngo ziza kumurya amafaranga agera ku 20, atashye mu rukerera rwa mu gitondo ahitamo kujya mu kagozi ariyahura. Umwana we ngubwo yaravuye mu gishanga avuye kuvoma, yasanze se umubyara yimanitse mu gisenge cy'inzu yiyahuye. Nibwo ngo yatabaje abaturage bahageze, basanganya kwigendera yamaze kuhasiga ubuzima. Ejo yafashe amafaranga ngo yanjishaga mu Butansinda, bavuga yuko ngo bayamwambuye indaya. Arangije yaje mu gihe cya saa moya za mu gitondo. Ubwo rero umwana agiye mu gishanga ari kumwe na murumuna we, azamutse anjije amubwira ngo uzamenyere barumuna bawe. Ubwo yaje ahita yishyira mu kagozi, arara mu nzira ataha mu gitondo. Tashye mu gitondo, amakuru nanjye bama bavuga ko ngo yagiye yarafite 24 inda ya zirayatwara. Ubwo ziyatwara umusaza rero yaje ageze munsi rwo abona umuhungu we, aramubwira ati mwana wanjye ni wowe mukuru mfite uzi ubwenge uzamenyera abana. Azamuka ajya mu rugo iwe, abana ntibabyitaho, nyine bumvise ko ari bisanzwe nk'umusaza, babona ko umusaza ari ku gasozi nyine yasinze wenda. Ubwo hashize nk'umwanya nk'iminota nka 20 agiye kureba, asanga se yinaze mu mugozi. Ubwo ahamagaye mukuru we amubwira ati bamwe mu baturage batuye muri aka kagari ka Butansinda bagana na BTN TV bavuga ko ngibyo nyakwigendera yakoze ari amahano akomeye. Gufata umwanzuro nk'uyu ugayitse wo kwiyahura mu busambanyi uri umusaza ntabwo ari umuco mwiza, bituma n'ababakurikira nabo babikurikiza. Ariko kubera impamvu irimo kugenda iboneka hirya no hino, bagomba kwikubita agashyi bakiyubaha. Nimba ari no kunywa, bakagura agacupa bakakazana imuhira bakakanywera imuhira, mbona kugira ngo bageze mu kabari bageze saa yine saa tatu bagihari. Oya, ntabwo ushimishije kuko nk'umuntu amafaranga n'ubundi umuntu ashaka andi. Ntabwo wafata umwanzuro wo kwiyahura ngo nuko bakwibye. Abaturage bavuga ko nubwo nyakwigendera yafashe umwanzuro nk'uyu ugayitse akiyahura, bo babona ko ngo ibyo yakoze ari amakosa akomeye. Nubwo ngo izi ndaya zamutwaye amafaranga, ntiyari agakwiye gufata umwanzuro wo kwiyambura ubuzima ngo yiyahure, kuko ngo yari kuzashaka andi mafaranga akanenga imyitwarire y'uyu musaza wafashe umwanzuro nk'uyu wo kwiyambura ubuzima akiyahura. Biragayitse rwose, natwe twahoze tumuseka. Umuntu utarapfuye akiri mutoya yari akibasha no guhinga umusiri. Nka ruguru iyi ngiyi hari ahantu yahingaga umusiri ubona asobetse, afite imbaraga, n'ibindi bikorwa yakoraga wabonaga ko abikorana imbaraga atari ubuzehe. Amatwi uko tugenda tubyumva, yanywaga akayoga rwose ka buri munsi iyo yabaga afite agafaranga, noneho ngo agakubitana n'abo bakobwa bakamupapura abandi bakayamutesha. Inama tugira abantu bakuru nanjye wenda ndimo, nuko twacika ku ngeso yo gusambana kari dushaje. Umunyamakuru BTN TV ku murongo wa telefone yagerageje kuvugisha umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kigoma ngo tumubaze byinshi ku by'iyi nkuru. Ubwo twamuhamagaraga ku murongo wa telefone ntiyigeze twitaba. Mu butumwa bugufi twamwandikiye yabusomye ariko ntiyadusubiza. Mu gihe yazatwitabira twazagaruka kuri iyi nkuru. Urwego rw'ubugenzacyaha RIB n'izindi nzego zitandukanye zihutiye kugera ahabereye amahano, maze umurambo w'uyu musaza bawujyana mu bitaro by'akarere ka Nyanza kugira ngo ujye gukorerwa isuzuma mbere y'uko ushyingurwa. Nyakwigendera Mazimpaka Silas apfuye ari mu kigero cy'imyaka 75, asize abana batandatu nabo badafite mama wabo, kuko nayo ngo ashize igihe apfuye. Abaturage batuye mu Butansinda bwa Kigoma banenze imyitwarire ya nyakwigendera wapfuye yimanitse mu kagozi akiyambura ubuzima akiyahura. Iyi ni BTN TV, ngendi Mahoro Samsoni. Ahandi ndi mu karere ka Nyanza, ndi mu murenge wa Kigoma, ahandi ndahazwi nko mu Butansinda, ndi mu ntara y'Amajyepfo. Aba ni bamwe mu bahinzi bakorera akazi kabo k'ubuhinzi mu kagari ka Kirihi mu murenge wa Kirihi wo mu karere ka Kirihi. Baravuga ko bari kwitegura neza igihembwe cy'ihinga sezo A umwaka w'2025.
ariko bakomeza bavuga ko nubwo gahunda ya smart nkunganire hari icyo yabafashije mu bijyanye n'inyongera musaruro, ngo baracyafite imbogamizi ku musaruro wabo kuko ngo bajya babura isoko ry'umusaruro wabo w'ibigori, bagasaba leta gukemura iki kibazo kugira ngo uyu mwaka umusaruro wabo bazawubonera isoko. Gahunda yo gutegura igihembwe cy'ihinga hano mu kagari ka Kirehe, murenge wa Kirehe, bimeze neza. Abaturage twateguye igihembwe cy'ihinga neza, twarahinze, twarateguye. Urugero nk'uno murima murabona ko narangije kurima, nariteguye rwose, ntegereje ko imvura igwa ngacukura ibyeso tugashyiramo ifumbire tugatera. Ya gahunda yo kwiyandikisha rero ku bagorodira twarayikoze, twariyandikishije badushyira muri sisiteme turiyandikisha. Ubu twiteguye rwose ko baduha ifumbire, ndetse twumvise ko batangiye kuyitanga, ndetse ko gihe ntarajyayo noneho imvura yagwa tugashyira mu murima tugatera tugahinga. Abone mujya muhura n'izihembogamizi yo muri gufata ifumbire. Duhura n'imbogamizi zo kubifumbira ari nkeya, kuba tutariyandikishije kare cyangwa se twaba twiyandikishije na kare, ifumbire ntituyibone. Nasaba ubufasha kuko ifumbire n'imbuto twajya tubibonera igihe. Urakoze cyane. Twamaze kwitegura iyi sezo, ni ukuvuga ngo kuribera iyi nyongera musaruro itaraza nabyo, njyewe nabanje no kubipinga cyane, ntacyo nari mbyitayeho. Ariko nkomeje kubona, nari mfite imyumvire yo kuvuga ngo sinahingisha iriya fumbire, ariko maze kubona bagenda bayikoresha, nanjye ubu ni wa mwaka wa mbere nayikoresheje, ntarajyamo kurya byarangoranye, ariko ubaho bigeze noneho. Ubu namaze kwiyandikisha, imirimo narateguye, ubu nditegura kugira ngo nanjye ngende mfate ibigori, mfate iyo nyongera musaruro mpinge. Rwose nabonye ari ikintu cyiza cyane, utayikoresheje asimara sigara inyuma. Ifumbire tayihingisha ibigori, urabona nyine ibigori nyine byeze, usanga ntacyo twese twahingishije nyine. Yego. Aho kibazo tugira nyine rero, ikibazo cy'uko ibigori nyine iyo byeze nyine usanga nyine mbese ntuza nyine, usanga bitageze nyine. Amafaranga nyine arabura nyine, usanga ikiro kirageze, usanga ikiro nyine amafaranga nyine ntayo. Ku musaruro rero nyine rero ni uko bashyiraho ino za mafaranga nyine agenwe nyine, kuko uyu muturage yagira umuturage nyine akamaro nyine. Yego. Usanga ikiro ari amafaranga 150, nasi makimwe 100, nasi makimwe ukarya yabura nyine, ukabona aho 100, ukabona isi wari bivana nyine. Icyo kibazo dufite buriya nyine urebye. Ni mu gihe umucuruzi wegereza abahinzi inyongeramusaruro wo muri kano kagari kabo ka Kirehe, avuga ko ifumbire yahagereye igihe kandi abahinzi bamaze kuyigurura ku kigero cya 80%. Abaturage bamaze kujya muri sisiteme bitewe n'umwaka ushize haba ikibazo cya sisiteme, bitewe n'uko sisiteme yapfuye abaturage baje gufata buzi bano baba benshi, ariko ubu twari bashishikariza tugomba kubiyandikisha kare ku buryo ntaba ikibazo cya sisiteme bazaba baramaze kugera mu tumaze kujya ku kigero cya 80% bazafata inyongeramusaruro. Zaje kare zamaze kuhagera, bamwe bamaze kuzitwara. Ifumbire dufite ubwoko butatu, harimo NPK, DAP na IRE. Ku murongo wa telefoni twavuganye na agoronomi w'umurenge wa Kirehe Bwana Nyagatare Janvier, tumubaza ubuso bateganya guhinga muri iki gihembwe cy'ihinga sezo A umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri n'itanu muri uyu murenge wabo wa Kirehe. Yadutangarije ko ari hegitari 786, ariko kandi akomeza akangurira abahinzi gufata inyongeramusaruro ku gihe. Abizeza kandi ko ikibazo cyo kubura isoko ku musaruro w'ibigori byabo ikigiye gukemuka, kuko ngo bari kugishakira umuti mu nama bakora za buri munsi. Ikibazo twakigeze no kuri mu nama dukora duhuye n'abayobozi bakuru muri minisiteri y'ubuhinzi, kandi barakizi bafatanyije na ya minisiteri y'intoya y'ubucuruzi. Ubungubu uyu mwaka niho mwaka twagize ikibazo, ntabwo twabonye abaguzi, sibe ko abaturage mu ngo zabo ubungubu bafite ibiribwa cyo kurya nta kibazo, ntabwo babonye ubagurira ibintuza ibigori ijana ku ijana. Sibe ko baragurishije, ariko baragurishije nyuma hari bike batagurishije kubera ko ibiciro bye byasubiye hasi. Tubabwira uti ibyo bigori mufite barimo bibitse, wenda bikirusha kongera kuzamuka mukagurisha neza nk'uko byari bimeze ubu ngubu. Ubu ngubu icyo bakangurirwa muri ino minsi ni uguhinga ubutaka bwose bushoboka. Aba bahinzi bakaba basaba leta ko yabashyiriraho gahunda ihamye mu rwego rwo kugira ngo umusaruro wabo utazongera kubaheraho. Gatia Alphonse,
BTN TV Iburasirazuba bw'u Rwanda. Iyo ugeze muri aka karere ka Ngororero mu murenge wa Muhororo, santere ya Gashyushya, usanga rumwe mu rubyiruko ruri kwinywera kamanyinyi. Gusa ibegereye bavuga ko impamvu bahitamo kuzinduka bibereye ku kabari ari uko ngo muri aka gace nta kintu na kimwe gihari ngo cyo kubateza imbere kiharangwa. Abaganiriye na BTN TV babigarukaho bagira bati: urubyiruko se gwe nasibye kuba ari inyatsi udafite isina, niki wakora uru rubyiruko? Abazi barize, uri kumva? Nta kintu byakora urubyiruko rw'iki gihe, n'amasambu tutahawe n'ababyeyi ngo bizagira ute, bizagira akamaro. None se wowe reka nkubaze nkawe, reka nawe nkubaze nkawe umunyamakuru. Ukoresheje imbaraga waravukije heza, waravutse heza. Waravutse mu Kinyarwanda baravuga ngo kumva nziza, rufite Kinyarwanda. Nanjye ndi kubyumva. Reba hari ahijya hateye isi. Turi kugenda turi kujana. None wowe mu buzima busanzwe ukora iki? Mu buzima busanzwe ndi transport. Uri transport. Transport mu rurimi rw'uruhambaye wowe nubwo uri gufotora. Transport ni umuntu udevaringa ibintu abivana ahandi abijyana ahandi. Nta kintu kirimo cye. Byaba bifite amafaranga ahenze cyangwa adahenze. None se byashoboka ni ibihe bikorwa bihari. Binyerekana uri umunyamakuru. Kereka habonetse ikintu cya mbere. Urukumva? Ikintu cya mbere tujye kuganiraho. Kereka habonetse inkunga ije mu rubyiruko. Ukavuga ati wenda hariya mu mudugudu wa Gashyushya tuhasize imashini isudira iteza urubyiruko. Nyine ni ukwenjoyinga ku bakire mu mafaranga bakoreye. Twebwe nkatwe turi kuvuka nta kintu twakoreye. Ariko hari n'abavuga ko ari uburangare bw'ubuyobozi bwo muri uyu murenge ngo kuko batibaza uburyo ki muri aka gace nta kintu na kimwe cyo guteza imbere urubyiruko cyaba kiharangwa. Biragoye cyane, biragoye cyane. Yego, turumva iterambere riraza, urumva? Niba bashyize amafaranga mu iterambere, abayobozi bakayanywera. Guturuka kwa Mutwara Sibo kugera kwa Mudugudu kwa Gitifu, yaba terambere yaba utari terambere, kuzamuka hejuru bose bararya. Futuboro hari igihe bajya batanga amafaranga y'ibikombe, urumva? Ya futuboro niba bashyizemo nk'ibihumbi ijana, urumva? Agakora ikimenyane cy'abandi banywa inzoga, cya kimenyane kikagira giti ngo mace utwara igikombe baramuha ibihumbi veni, barabaha ibihumbi veni, noneho nabyo bakabibaha ayandi bayigobe bashyize mu ifu byabo bakagira gutya baka aya na... Umunyamakuru wa BTN TV yagerageje kuvugisha umuyobozi w'akarere ka Ngororero, gusa n'ibyadukundira mu gihe uru rubyiruko rwo ruvuga ko bagakwiye kwegerezwa ibyatuma biteza imbere, ngo dore ko kwirirwa muri iyi santere akenshi ngo bibyara n'urugomo rwa hato na hato. Gusa ariko ku rundi ruhande hari urundi rubyiruko ruvuga ko ngo rwiteje imbere bitewe n'uko rwakuye amaboko mu mifuka. Ariko uyu musore uyu murebesha amaso nubona yahaze kamanyinyi, bagenzi be bati witeje imbere gute kandi ucyambara amabodaboda? Twebwe urumva, twebwe dutuye mu kagari ka Kazabe, mudugudu wa Butezi, murenge wa Ngororero, akarere ka Ngororero, umujyi wa Kigali. Twebwe ntangaha rwose urubyiruko rwitejeje imbere. Witeje imbere urumva, mfite ngewe ngurube urumva, wenda yagura nk'ibihumbi ijana. Nkaba ngo mfite ihene yagura wenda nka senkane, intama yagura 30. Rwose nubwo muraba nambaye nabi, ni gucya ku muhanda umuntu aba agenda arumva. Ariko icya mbere cyo ndiwo mutungo wanjye, umutungo wanjye wugurishije, ntabwo nabura wenda umutungo wanjye mu kagari ka Kavemo niteje imbere, ntabwo nabura wenda miliyoni n'igice, ntabwo nayibura ngewe. Ngendeje Hami Iradukunda, iyi ni BTN TV, karere ka Ngororero mu burengerazuba bw'u Rwanda.